Tubayeho ni ukugira ngo dutabare Devasena. Niyo ndahiro barahiye. Mbega ni abantu babayeho batemerewe gukunda, guserebura, kwishimira ubuzima. Ikibabeshejeho ni ukurwana kugeza batabaye umwamikazi witwa Devasena. Bivuze ngo wa musore wacu uje aje gutereta umukobwa, umukobwa atekereza ko yatereta, ntabwo yemerewe gukundana. We abereyeho gutabara gusa umwamikazi Devasena w'amahishimantiri. नेक दिल है। Numvishe ko ari umuntu mwiza. सहायता मांग। Twamusabye ubufasha. Karikala Katappa Nadar. Karikala Katapa. वो नेक दिल हैं। Ni umuntu mwiza. वो चाहें तो हमारी सहायता कर सकते, Abishatse yadufasha. लेकिन Ariko करेंगे नहीं। ntabwo yadufasha. Kattappa सिंहासन के Katapa nawe ameze nk'umucure bagiye kubohoza. Ni mama w'uyu musore. Dore ukuntu umuntu ajya gutabara umuntu atanabizi. Aravuze ati: "Wa mukobwa, niba mission yari ugutabara ngo umugore bita Devasena, nubwo uwo mugore namuzi, ariko ye kubera ngo ukunda, ubwo ndaguherekeza nyine tujye kumutabarana." देता हूँ। Iryo ni isezerano nguhaye. Mama we wabonye filime nyinshi. Umugabo bita Shiva twahuye, namutumye ngo ajye gutabara umwamikazi bita Devasena. मेरे साथ आइए। Muze tujyane natwe tumutabare. ठीक है। Ibikomangoma byanjye bibiri, niba abana be babiri. Mahishmati की Bahise batuma ba bana uko ari babiri, Bahubali na Baradeva, दूर देश ngo bajye gushaka uwo mugamba. Umwami cyangwa se ikigena ko umuntu aba umwami ntabwo kigenwa n'umubare w'abanzi yishe ku rugamba. Ndagira ngo mve amagambo y'uyu mugabekazi, ngo ikintu gituma umugabo aba umwami ntabwo ari agaciro k'umubare w'abantu yishe ku rugamba cyangwa se ubwinshi bw'abantu yishe ku rugamba, को बचाना भी होता है। ahubwo agaciro k'umwami kagenwa n'umubare w'abantu yatabaye ubwo yari ari kurwana urugamba. युद्ध में भल्लाल ने दोनों Buriya mu rugamba, शत्रु का संहार। Baradeva yari ahangayikishijwe no kwica abanzi, nicyo cyari kimuraje inshinga. Baahubali ने एक Ariko Bahubali, mu gihe yari ari kwica umwanzi, दूसरे हाथ से प्रजा। yanabashije gutabara abaturage b'inzirakarengane. ये अंतर है एक सिपाही में। Ibyo rero nibyo bitandukanye umusirikare n'umwami. Umusirikare yica umwanzi, niyo mpamvu umwana wanjye Baradeva mugize generali w'abasirikare, ariko umwami n'urwana urugamba ariko atabara, arengera ubuzima bw'abaturage be. Witwa umusirikare uhambaye, witwa indwanyi y'igitangaza. लेकिन जो किसी एक के भी प्राण Ariko iyo utabaye ubuzima bw'umuntu umwe wendaga gupfa w'inzirakarengane, bakwita Imana. Ayo ni amagambo y'umukecuru ushyira mu gaciro. Ati: "Niyo mpamvu umwana wanjye Baradeva yishe abantu benshi pe, tugomba kumwita indwanyi idasanzwe, ariko Bahubali we, buriya ngo niyo watabara ubuzima bw'umuntu umwe w'inzirakarengane." N'ubundi ntiyabiyoberwa, ariko ntabwo ari Kumataha cyane cyane. Icyo ni resitora. Nze nguhe nimero ya Rosine, ugende uyandike nguhe urandikiye. Najya kugera hariya, nyine urumva uyu nguyu aba ari gukamera nyaje, uyu nguyu arajya kugera hariya ameze nk'uri guhindukira agiye kureba abahungu, ahita ahura n'urushyi rwawe wagarutse kumuneba. Ariko burya igihungu kigahita kireba mu mboni ya chéri wawe. Kwisiga kwambi. Uramukunda. Ako gaturutse hino. Uzajya uhora wivanga mu bintu, uza witura mu bintu aturutse. Se kiriya kimatera cyawe ni ntura cyane. Chéri ngo? Eh? Iyi ni imbwa. Iyihe matera? Uyu kuburi. Uvuze iki? Iki kinyara kuburi. Chéri ngo? Matera cyarayiboneje meze, ndakubeshye. Nyarakuburiye. Yego, wenda biriya bikeri desama, biriya bikeri desama se nibyo byari gutuma mbika ibanga rikomeye gutya? Ugira ubwenge ubutwara mu kirenge, ubundi buri igiki muri Nta bwenge ngeze. Chéri. Nyarakuburi. Nsobanurira neza. Sawa. Iki ni igisazi kirimo Iki kirabeshya. kinyarakuburi. Iki Iki ni ni igisazi. ikigwinini. Uru ni Ese urutugu. Uru ni urusazi. Injegero. Muraziranye? Ntabwo se tubana? Baby, ntumwumve, uyu ni ubusa. Iki ntabwo Njye tubana. nawe ngenda kuzi. Wanjye gera, ntabwo tubana. Ngenda nkuzi hehe? Uranyakaye. Ngenda kuzi. Chéri, buretse mbanza mbwire neza. Ubu ngubu urimo urabeshabesha ngo uri nk'umuntu w'umugabo, nyarakuburi. Baby, uyu muntu ntabwo muzi. Uyu muntu ntawe nzi. Wacana ukagera. Uravugisha ukuri? Baby, uyu muntu ntabwo muzi. None yaba avuze ntazi nawe sakuzi, kuki aba avuze? Mbese njyewe nzi ikintu kiri Ndabatanya ngo kumutera ngutereke kuba aya ngo ngutereke ko ndi inkone. Ariko se mwana, None se njye nawe nziranye nawe, njyewe ndarana nawe. Ntabwo tubana, bro. Njye ndarana nawe. Neza kunyihakana, bro, njye ndi mu byago. Ese mwana, wajya ugira ubwenge. Reka. Chéri, nyarakuburiye. Baby, iki kirimo kira arimo arabeshya. Kinyakuburira iki? He mana Ese mwana, yanjye. wajya ubasiriye kwe. Oke. Ariko nawe buretse gato, umugabo ntabwo nyarakuburiye. Ujya oke, si uri kuvuga ko atanyara ku buriri? Nakurema kureka producer yiwe iri ni mikororo. Chéri, nyereka turebe. Uri umusazi. Ndamukubejera ngo bimarire icyayi. Nawe uri kumva ibyo uyu muntu ari kuvuga? Kinyara kuburira. Uri kumva ibyo uyu musazi ari kuvuga? Chéri, ntabwo buretse. Ngende nshyikiye. Banza umbwire neza ikibazo. Sinakubwiye ikimenyetso, nakuremo box rero ko itarimo imikororo. Okay, Kinyara none kuburira. tugiye kuba tugiye kujyana mu rugo. Chéri, uzi ko ugiye gutuma nzi iwawe? Baby, tugende. Ugiye gutuma nzi iwawe nzi. Oya, naze areba kiriya kimatera cyaboze, areba kiriya kimatera cyaboze. Chéri, buretse gato, ninsanga ibintu ari kuvuga ari ibyo. Bro, urankubise urarara hanze. Ninsanga ari N'ubundi ndambiye inkari zawe wakikweye. Chéri, tujye. Chéri, vayo, vayo, vayo. Tugende iwawe. No, chéri, nta kintu wambwira. Tugende, ngwino. Kinyara kuburira. Ubu uri kumva uyu muntu? Umunyara kuburira. Uyu nguyu simwitayeho, tugende iwawe. Nini? Ese mwana, ubu kubizi urabona ubu ntura ndi umuntu wo Chéri, kunyara. vayo tugende ariko. Ese Se, kuri kwanga ziki zawe? Wanyumvishe? Nyine kugira ngo numve ko Oya, ibyo igihe banza, wavuze, oya. kugira ngo numve ko ari kukubeshyera. Calm down basi, reka tubike tuganire. No, tugende mu rugo iwawe niho. Ese waretse tukabiganira? Tujye gutukura nawe se abandi twasize tukigusha. Chéri, ubundi ibintu muri gukora ni ibi wowe se noneho. Uri umudamu, umva, uri umudamu. Ese Uri umudamu we. Cyangwa mu 10,000. Uri umudamu. Bagifashe. Uri umudamu we. Ese mwana, mwe Ntabwo ari ibintu utayambaye. Umudamu wawe twapatanye. Afite amafaranga 15,000. None twariye amafaranga. Ese mwana, muri kumbaza, muri kumbaza. Si wowe waje wigira ngo kwa rubyo. Tujye gutukura bose abandi. Wo kwa rubyo najya kwishyura. Waza ukajya kwanikira amata, waza ukajya kwanikira amata. 15,000 bya deni ry'imyumbati. Cyangwa waza ujya kwanikira amata yawe, turarara he? Oya, ibyo ngibyo birahagije. Ubundi wa mudamu we, buri wese reka kubwira ikibazo cyawe. Uretse gato, uretse gato. Jewe ikibazo njyewe mfite muncecekesha bro, njyewe ikibazo mfite ni matera turara yayinyayeho yasize atayanitse, naze cyo kuyanika mu mutware mushaka mu mutware. Ariko ayo uri Buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato. Uyu muhungu, uyu ni umugabo wawe. Ndakubwiye ngo ejo bundi twapatanye ikiraka cyo gucukura wese, nyirayo nyiri kuduha ikiraka aduha amafaranga, uyu mugabo turayasangira. Uzi ko byibutse? Ariko urindagirira ahangaha muri mu Yatubwira yuko ngafite ikiraka. Amafaranga y'abandi Afite ikiraka nta ntege mfite. 15,000. Ya business wambwiye ukora. Siyo dore dore. Ntabwo ari buve hano atayinyaye 15,000. Rekura. 15,000. Ntabyo muvugana. Ugenda kumva. Ugende gahoro. Ugenda kumva. Ugende Gerard gake. inshuti yanjye. Ugende gake. Gerard inshuti yanjye. Ugende gake. Umva se. Mani umva. Umuntu abantu. Tuza, tuza. Ninde abantu? Tuza. Afite amafaranga. Umuntu abantu. Ndi kurota cyane. Umuntu abantu nimubwire ko Umva Munsi bro. mudugudu. Umva. Reka mubwire. Mumubwire ko Reka mubwire. Ntabwo nagiye kurangura kubera Wowe tuza tuza. Banze ndahomba. Turajyanamo nk'ababyeyi. Buretse buretse. Se bro. Iyo ngutisha umupira ngo ujye kureba chéri wawe. Ko mana nyagasani. Nganyumvira, nganyumvira. Ejo bundi n'amafaranga. Nganyumvira. Twahana amasaha 3. Reba n'izina ry'Imana ngo reba n'izina ry'Imana ubuse biragenda. Dore amayeri yabo ari kubona umugore. Kumva iki? Dore ayo ni amayeri yose. Uyu se wabaye. Wamuterura warorera ariko ari amafaranga abandi yirahuse kwari. Urayishyura, urayishyura, ndakubwira urayishyura. Reba nk'uyu mukobwa ibintu Wese ari amafaranga yawe se abandi. Urabyishyura 15,000 byanjye. Ese ubundi Ureba mu Reba nk'ibintu mwamukoze. Ngenda na mugenzi wawe. Ari umugore w'abantu cyane. Yes. Recording. Rolling. Action. Waruzi neza ko buriya kuko buriya ukimara kubwira nta kibazo. Ukimara kubwira akakubwira uko gahunda zimeze, ndetse akanakuganiriza n'ibibazo by'urugo rwawe. Muramukunda Sekamiri nzakubwire kangahe ugenda mu rugo ndi kumwe n'umushyitsi wanjye uba ugomba kuza ngo kiriya kimatora ni ndura cyane konyayo kuri Ngo? Eh? Chéri mbiki. Iyi ni imbwa uyanyara ku buriri. Ese chéri Uratinya ukabwira Iki? ukavuga ngo chéri wanjye. Chéri nazo ufite chéri. Urabona uko ngana ko iki kinyara ku buriri ni igihwini. Ibyo nyine reba ukuntu asa. Buretse vayo hano ubwire. Mbega bino yari iryoshye. Reka turebe. Action. Rwose mabuja, we ntugire ikibazo, akazi ngewe nzi gukora akazi, nzi no guteka ibihaza, ibijumba, ibishyimbo, ibi n'ibintu nk'ibyo nyine, no gukoropa, byose byose nzajya mbikora, we nta kibazo. Icya mbere nshaka ngewe ni uko mbona akazi. Ubwo narimo kuzanye kugira ngo bamurebe yumvikane ku mushahara agomba guhemba. Ugomba kugerageza uburyo ki ugomba kureba uburyo yiyitaho, agira isuku. Ikindi nawe ntuzamufate nk'aho abakozi bo mu 2000 wasangaga ugasanga turiye umuceri n'inyama, ugasanga hariye imyumbati n'ibishyimbo ngo nibyo by'umukozi. Jya umufata neza, ibyo turiye nawe ari byo arya. Nzamufata neza, ubwo wamushimye, ubwo nta n'ikindi narenzaho, ibindi tuzabivuga.